ndabizi ngo ubusukunishuti ngibiki ngo sijui ngo ngaho ngo aya ni amagambo ari kubwira umwana w'umukobwa babanye baziranye umwana w'umukobwa mubabare mu nyumvire uyu ni umunyarwanda kazi bari kwita gutya uramenyera ndakureka ngo ubisubiriremo urumva ariko kuri ino shuri ayo mabyibwizanishwa ngo ubusukunishuti ngibiki ngo sijui ngo ngaho ngo amavideo ndakwica ndakubabaza kuri ino shuri ugiye kumenya noneho wagwanya muri gutega amatwi biri kumvikana namwe matwi yanyu kuko ndi kubyumva Yago uyu nguyu yago amaze kuba virusi. Yago amaze kuba virusi muri societe ndavuga mu gitsina gore ku gitsina gore amaze kuba kasa mutwe. Byagenze bite? Yago afite ingeso. Yo kurongora ukareka mu gite gukora urukundo. Gukora urukundo abantu akoranye nabo urukundo akabafata bugwate. Akabakoresha mu nyungu ze bwite. Mbere yuko tuza kuvuga urugendo rw'inkuru ibabaje reka duhere inyuma yago muzi ibintu yakoreye umwana bita Amanda akagenda gasara bikarangira ahindutse umutinganye kazi mwarabirebye muraceceka ku buryo ibintu yago yakoreye Amanda afata ubwambure bw'akabushyira hanze afata amafoto akayashyira hanze agasohora amajwi ateye agahinda ari kumutuka umwana ahise acanganyikirwa azinuka ikintu bita umugabo birangira Amanda akundanye n'umukobwa w'umugande kazi iyo mwarabibonye kubera ihungabana ry'ibyo yago yamukoreye ibyo ngibyo ntekereza ko abantu ba muri showbiz ibyo bintu murabizi tuvuye kuri uwo mukobwa muzi amajwi yayago yavuzwe ko ari Anita Pendo uyu munsi ndabivuga byavuzwe ko ariko ntabwo ari tuzi niba ari ukuri amajwi yo mu buriri umukobwa avuze induru bari kumurongora bavuga ko ari yagwara uru kurongora Anita Pendo bivuga ko Anita Pendo nani yagwara washyize amajwi hanze ibyo nibyo biratambuka turabireka muzi ibyo yago yakoreye umwana Zekbi cyangwa Brenda nguyu hano hasi ibyo yamukoreye ntabwo dushaka kubisubiramo ibyo murabizi ibyo byose yago yabinyuragamo anapita na Endereya ibyo nibyo twamenye byabashije kujya hanze ntabwo ngiye njya mvuga ku nkuru itari hanze ntabwo njya mvuga ku nkuru itari hanze ibyo birangiye tuvuye kuri Amanda n'ibishitani yamukoreye Amanda umwana akarwara ihungabana akajya muri depression uri mwana mwarebye ukuntu navuga yari umwana wari watangiye guhostinga umwana ufite vision umwana ufite intumbero umwana w'umukobwa wari utangiye kwiyuba akajya gushakira ubuzima i Bugande yago yaragiye amutera depression bitewe no gushyira ubwambure bwe hanze ibyo bintu bigize icyaha yago yidegenje birangira uko ibya Zekbi ninda nuko Zekbi nguyu hano hasi yarabivuze mwarabyumvishe iby'inkuru ya Zekbi ibyo nibyo tubishyira iruhande tugiye gutangira urundi rugendo rero murebe kuri dashboard ahangaha dufite umukobwa bita ibintu birababaje ibi bintu biteye agahinda kakabije uyu Dabiju ni umwana w'umukobwa wibera hanze nawe yaragiye akorera amafaranga aravuga ati ariko nkumbuye igihugu ngomba kugaruka nkisanga muri community y'abana tungana aragenda ahura n'umuntu bita yagwo aragenda mubera nka coronavirus yago abeshyuye umukobwa kwa mukunda bakundura umwaka wa mbere umwaka wa kabiri ugiye kwikubitamo yagwo atangira kurira kwa kundi mu muzi ibi bintu birababaje ari byo twifuza kugira ngo inzego zigire ikintu zibikoraho kuko biteye agahinda ku ruhande rumwe
kuko ntago tuzigera ntago tuzategereza ngo tubone umuntu yiyahuye ntago tuzabona umwana w'umukobwa yiyahuye byaje kugenda gute Yago yafashe uyu mukobwa arangije kumufata amwizeza ibitangaza amwizeza ko ari we kasamutwe muri bukayago aja muri Nigeria Lago si gukora yandi mu murabyibuka Lago yago yabipostinze kuva kuri boxa kugeza ku tike y'indege kugera kuri hoteli yarayemo kugera ku bantu yahuye nabo uyu mwana w'umukobwa ni ku ikofi y'uyu mwana w'umukobwa kuva ku tike y'indege kugera ku byo kurya yariye muri Nigeria ahora avuga ko yagiye muri Nigeria yari kumufuka w'uyu mwana uyu mwana w'umukobwa yago yabeshyaga urukundo aragenda yishyura buri kimwe cyose ariko yagwa akamubwira ko ibyo ari gukora amafaranga yose yagwa azayamusubiza mu ntego matwe tugendane neza yago ibyo birangiye aragenda aspending amafaranga y'ura mukobwa amafaranga umwana w'umukobwa saving yari afite yose ayahaya yagwa avuga ko azayamusubiza umukobwa aragenda amasahera mu kirara amafaranga arayamwima muri bukayago aji Burundi bakavuga kuba mu rugeye Burundi yayo agiye Burundi umwana w'umukobwa va muri kankunda ze ajya kurwaza yago I Burundi muraza kuvuga igitaya gahinda kurushaho rero yago ahangaha amaze kubona amafaranga y'umukobwa yose agiye gushira agiye kumushiraho yago yatetse umutwe kumuvana amafaranga ya nyuma uyu mukobwa avuga ko cyangwa bivugwa ko yishyuza yago miliyoni 21 totari ashobora gukabakaba muri miliyoni 21 yago yakuye muri uyu mukobwa ahangaha ntabwo ndongeraho miliyoni 3 yago yafashe uyu mukobwa aravuga ati banyirukanye mu nzu nkeneye ahantu ho kuba ngiye guseba ntiza ku mafaranga as soon as possible ubu nzaya kwa YouTube niyishura umwana w'umukobwa afata amafaranga yimura yagwa muvana Kicukiro amwimurira hanta tuye my friend kuva ku modoka yapakiye ibintu nababipakuruye bimuka byose umwana yishuye ameza angahe y'inzu yishura y'amafaranga metera byose totale biragenda no kupakira ibintu no kubitwara byose biragenda bigera muri miliyoni 3 umukobwa abonye amafaranga yose amushyizeho kandi nta gahunda y'uko umutipe agomba kumwishyura aravuga ati ariko rero sheri ntabwo uri kubigomba kugenda where is my money uzanirya undire n'amafaranga birakunda ushobora kundya ukandira n'amafaranga yago ariho ruzingiye byaratumye n'iyi space iba yago we yari umutego atega ubundi yago naje gusanga amakuru naje kumenya ngo ari muri koperative bita kopfobu ni koperative yazanwe n'umusukama utuye inyamirambo mu kinyamagambo arambuye bayita kopfobu ni fubuka mu nyarwanda kazi iyi ngi ntambwa ari muyizi iyi nawe nakasa mutwe ikorera mu bwihisho ntabwo yemewe mu nyamabere mu nyumvire barahura mu yandi magambo n'umupfubuzi nuko Brenda yavuze ko yago iyo bigeze mu buriri aba arakasa mutwe ngo ararongora ntibarongore so yago ikintu yakoze ariko si ibintu ni ngombwa mbivuge cyangwa ntabwo biri ngombwa yago nkuko asanzwe abikora nkuko yabikoreye Amanda yago ikintu yakoze yahise afata ibizibiti cyangwa icyo turibuze kwita muri iyi nkuru ibikangisho yago yafashe icyo bita ibikangisho afata uyu mwana w'umukobwa mwibuke yari girlfriend we yamufata nka girlfriend we umukobwa yarazi ko yabanye n'umuhungu w'inshuti ye bakundanye hafi imyaka 2 barabana hanyuma yago ikintu yakoze umukobwa akomeje kumushyira igitutu ngo amwishyure umukobwa ati cheri amafaranga amaze kuba menshi mpa amafaranga bimeze bite yago aravuga tumva rero nkubwire
nta mafaranga mfite yo kuguha. Umukobwa ararakara, umukobwa ararakara, aragenda abivugira inshuti, aravuga ati yago aranyambuye, ibi ni iki, nkora iki? Muzi ikintu yago yakoze? Yago yaragiye aramuryoshya ryoshya, aragenda aramurimanganya, sheri ndabikora, ntabwo nabaho ntagufite, rarararara, aramuzana arongera aramwiyegereza. Abantu mwe, muri uko kumwiyogereza ntabwo yago yamwiyegereje amugarura, ntabwo yari yongeye kumugira uru rukundo cyangwa ashaka kugira ngo arangize ibibazo. Yashaka kumukorera ikintu twita iyicarubozo. Yafashe uyu mwana w'umukobwa aragenda nk'umuntu bakundanye igihe kirekire, nk'umuntu babanye. Yago aragenda aramwegera, mujyana mu cyumba cyiza neza neza. Yago aragenda buri nguni ayishyiramo kamera. Allahu akbar. Turi kumwe, buri nguni ayishyiramo kamera. Yagwa filime umwana w'umukobwa, umwana w'umukobwa. Ibyo biraba, ibyo bibera i Burundi, ibyo bikorera Uganda, ibyo bikorera muri hoteli ku Gisenyi. Nari nzi ko ntari bukoreshe ibi bintu, ariko nabonye, sinzi, nabonye ntuza munshakire dekati kuko nabonye inkura yizi no kundusha. Nakubiswe n'inkuba. Nta muntu ufite nimero ya dekati ngo amwandikire ngo ngo dekati ushobora kwita ba godfather kwa kwifuza. Munzanire dekati hano, abafite dekati mumubwire ngo waje kuri space cyangwa mumwoherereze space. Abantu muri gusaba mike, murasaba mike zo kujya he? Aje mureka gushyanuka mwabantu mwe. Yago ibintu yakoze ni igitangaza. Ibingi bituza kuvuga ko bigize icyaha n'ibikangisho, ariyo mpamvu tuza kuvuga ngo iyi space tujye twibyumvikana, iyi space niyo gutabaza, niyo gukorera advocacy uyu mwana w'umukobwa, kuko yararenganywe. Niba mu byukuri binashoboka ahabwe ubutabera. Ndaje. Banyarwanda, banyarwandakazi, ndimo kumvikana ni mu mpututima cyangwa mu mpereze mucuri ku dutoki n'ubundi nabuze ko mutankunda. Ariko mbana namwe mbazi, murankunda se? Uyu munsi ni yagosho ni wowe. Muranyumva cyangwa space nyifunge ntago muri kunyumva? Ko nta muntu ndi kumva? Ko mutari gushyiraho sign ngo mbone niba turi kujyanirana? Muri kunyumva? Ntabwo ndi kumvikana, space ngiye kuyifunga. Nanjye rekanye mutinge, noneho ubwo ngubwo ntoneka mutinge, noneho ndi kwinginga se? Mwese ndashaka mushyireho udutima, niba utadushyiraho ndayifunga cyangwa mutinge nceceke. Sha. Karekoze mwagabirwa mwigiraga make. Nuko bigomba kugenda, nta mpamvu igomba kuba yaba dictator. Amatwi yanyu mubwira ngo udahari amaraso ntamutarukire, kuko tugiye kugera ibyo ngiye kubumvisha nibyo amatwi yanyu atigeze yumva. Mwabantu mwe, ibi bintu nimbivuga mfite ijwi, ndababaye kandi ndashaka kugira ngo igitsina gore muhaguruke muharanire uburenganzira bwanyu. Ntabwo ibi bintu bigomba gukorerwa umwana w'umunyarwanda kazi. Turasaba inzego z'umutekano uyu mukobwa arenganurwe, kuko ibingibi ni ihohotera, ni harabika, ibingibi birababaje.
yago akimara kubona uyu mukobwa akomeje kumushyiraho inkundura no kugaragaza ko yamwambuye amafaranga ariko yago akemera kwishyura miliyoni eshatu tugende neza twumvikane yago wangu akemera kwishyura miliyoni eshatu izo ngize umwana w'umukobwa yamuhaye amwishyurira inzu kugira ngo yimuke arangije umwana w'umukobwa arambwira ati nayo yampe umwaka warushize yago yaranze kumuha nayo mafaranga yahise amumanipira muraza kureba ikiganiro yamukoresheje mu nyungu ze akagenda agafata umwana ngo ngaho ngo mbwira abantu murabizi kwa yanse ko ya asuka nkinda ya matimba ndaya ntungamo araseke akisekesha kuriya arangije yashaka kumanipira audience ariko ntago tukirana bamanipira audience nyuma yo kujya kumanipira nyuma yo gukorera torture umuntu warangiza ukaza kumanipira imbere ya kamera izo kamera ubu ngubu dufite icyo bita citizen journalism dukora citizen journalism ibyo bintu byo kujya kuba baheza nguni imbere ya kamera we have the platform to speak people they have the platform kugaragazaho ihohoterwa mukorerwa umuntu utangura umunyamakuru tugenda gakya twumvikane yago yafashe uyu mwana w'umukobwa aragenda amufata amashusho umuntu bakundanaga amufata amashusho yagiye kumureba ndaza kubyita kumukinisha prono arangije yago aravuga ati ubu rero ndagutegeka singusaba ibyo ngiye turaza kubigarukaho Fiona ubu ibyo ntabwo ngiye ngibyo bindeba erega kurega bisa ntutekereze ko ari buri muntu nyuma y'ibi bikangisho ngiye abantu ari kunyandikira ngo si yagiye kumurega nyuma y'ibyo y'ibikangisho uyu mwana ari kugira imbaraga uretse gutabaza tukavuga ko ibi bintu yagwa agomba kumenya ko turi mu gihe kugendera ku mategeko atagomba gukoresha ibikangisho byo gukanga umuntu amukangisha kumuharabika no kumwandagaza uzibeshye ubishyire hanze n'amatwi yanyu namwe niyumve uyu ni yago nimwumve narakuretse bijo narakuretse big time narakuretse ubwo ndi bwa wenda bunda butorera amapi yawe ndayarya ndakureka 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 niba waramuteye ururimi niba warayariye waramaze yayakurishije ku ngufu aho ndakureka umica nabi mana ndakureka wandaya uramenyera uramenyera ndakureka wabishi wowe uramenyera ndakureka ngo ubisubiriremo urumva ariko kuri ino shuri ayo mabyi wizanitswe ngo ubusikwishuti ngibiki ngo sijui ngo aya ni amagambo ari kubwira umwana w'umukobwa babanye baziranye umwana w'umukobwa mubabare mu nyumvire uyu ni umunyarwandakazi bari kwita gutya uramenyera ndakureka ngo ubisubiriremo urumva ariko kuri ino shuri ayo mabyi wizanishwa mu busikwishuti ngibiki ngo sijui ngo ngamavideo ndakwica ndakubabaza kuri ino shuri ugiye kumenya noneho wagwanda muri gutega amatwi biri kumvikana namwe amatwi yanyu kuko ndi kubyumva ndi kumenya uwo ndiwe neza kubera ubwo bugoryi bwawe n'amabyi byawe byo gushaka kumenyera arakuretse nyina ku mutwe urugendo nyina ku mutwe uzana aho amabyi ndakureka ariko nanjye mfite ibyo nashyira hariya so for now you're going to deal agiye kudiringa n'ubwambure bwe kugira ngo kuri ino shuri uramenyera ngo mureke ibyo bitsinganiye wagiye ngo guhereza amavideo ngo ibiki ngo gira ikintu gito usohora hanze kinsembure mwereke urebe kubaho urasigara udiringa n'ubwambure bwawe wowe urasigara udiringa n'ubwambure bwawe ubwo buhe murimo kuvuga Banyarwandakazi sosiyete turimo ni sosiyete ke ni munyumvire
wibeshye wongere kunyishyuza wibeshye ugira undi muntu uvugisha ubwambure bwawe hanze uyu ni wowe rw'imbere ya kamera ngo yigisha abantu ngibi uyu nguyu ni umuntu bakundanye almost 2 years uyu mugabo arwara uyu mukobwa yavuye mu byari arimo ajya kurwaza yagiye bavuga ngo baramuroze ajya kumurwaza i Burundi mu mafaranga y'uyu mwana w'umukobwa uyu mwana w'umukobwa yaragiye indirimbo zirenga enye yago zose yakoze ni mu mafaranga y'uyu mukobwa kuva kuri audio kugera kuri video ikintu amwituye ni ukumukorera ubunyamaswa bwo kumubwira ko agiye gushyira video yamufashe z'ubwambure hanze rimbu mu dutabare uyu mwana akeneye ubutabera kuko hari ibimenyetso by'urugomo n'ibikangisho yakoresheje kuri uyu mwana w'umukobwa uburenganzira ku gitsina gore Yo, don't you see I'm in space? Uyu ngara mpamagara tawara ko ndi muri space. Urawo dukafa, you call me when you see I'm in the hosting. So, mbere yuko nza guha abantu ijambo. Ibyo bifungo byose wagiyemo n'ibyo wazize byose urabizi. Ibyo biri gukora abana bari Nigeria basaze kubera wowe ibyo byose urabizi. Ni ukuri n'ushuro kesi zawe zigiye kuvayo. Uri kuri n'ushuro ugiye kugiringa n'ikintu utazi. Kesi zawe zose zigiye kuvayo. Kesi zawe zose zirabyuka. Ibyo ngibyo urimo ni ubugoryi sana. Sana ndakumena umutwe abo bantu urimo abo izo njije ibyo bigoryi. Uretse gato kumena umutwe mu ibi bintu biremewe ko umuntu ashobora gusandaza umutwe wundi biremewe ibi bintu biremewe ndakumena umutwe umuntu wambariye ukuri your girlfriend for almost 2 years uramutsandaza umutwe ndakumena umutwe abo bantu urimo abo izo njije ibyo bigo biri kumwe nabyo dore ko nawe urinjije I'm done. Ubutabera kuri dabije uyu mwana w'umukobwa akeneye justice. Nyuma yuko umuntu akubwiye ngo arakumena umutwe agwira kuri ubigenderemo afite adresse yawe uyu mwana ari mu kangaratete. Uyu mwana ahabwe ubutabera n'umutekano. Ibi bintu yagwa bimwoherereza yabimwohererezaga kuri abohereza ikintu once ariko ubwenge bwawe buri mu kantu gato agace gato kubwonko wowe urohereza ibintu by'ibikangisho umwana yafashe telefone ntekereza ko babifashe utegereza ko bawe nyine barabifirima so ibi bintu biteye inkeke aho umuntu ntabwo ari ubwa mbere it's not the first time uyu musore akoze ibintu nk'ibi ngibi yarabikoze abikorera Amanda ibi ngibi yagwa ari gukora yabwiye umwana arabikora kuko yabibwiye Amanda arabikora yabwiye Amanda ko agiye kumusenya completely yagwa fata amashusho ya Amanda y'ubwambure ayashyira hanze reka tuyabashakire amafoto ntabwo nuko ntemerewe kubishyiraho arabikora mwana yabonye amafoto ya Amanda na yago umwana yambaye ubusa Amanda arwaye ihungabana. Miss Amanda mwarebye ukuntu yabaye umwana yarahungabanye ntabwo dushaka ko byongera kuba ibyabaye kuri Amanda byongera kuba n'ukundi mukobwa umunyarwanda kazi oya yago ahagarikwe turasaba yago guhagarika uru rugomo rwo gushaka gukomeza yanagaza n'abanyarwanda kazi yarabikoze kuri Amanda
yago yafasha amajwi arayasakaza agenda abwira abantu ko araya Anita Pendo wari kumusambanya mwarabibonye hano yago ageze aho akoresha aya magambo ntabwo ari ubwa mbere izina rya Anita Pendo umubyeyi twubaha reba ibintu yaragiye kumukorera ibyo yakoreye Miss Amanda mwarabibonye umwana yaracanganyikiwe Amanda zinikwa ikintu bita igitsina gabo yiyahuza ibiyobyabwenge mu Buganda birangira ahindutse umutinganyikazi avuga ko atakongera guhuza amaso n'umugabo mwarabibonye iby'umwana w'umukobwa ibyo yaguye yamukoreye none ageze kuri Dabijo akoresha amagambo ye ngaya uyu ari kwita indaya yamukoreye indirimbo eshatu kuva kuri audio kugera kuri video ubu uyu mukobwa arabara amafaranga amufite ni miliyoni 21 yaguye amwemereye kumwishyura miliyoni 3 muri ayo mafaranga nawe yarayamwimye nyuma yo kugira ngo uyu mukobwa ceceke areke kumwishyuza ayo mafaranga ye umva ibyo amuzaniye uyu ari kwica ibici yari girlfriend we ayo mabyi wizanishwa mu buscreenshoti ngibiki ngo sijui ngo ngaho mama video akwica ndakubabaza kuri no sugiye kumenya no wagwanda uje kumenya undi we neza kubera ubwo buryo bwe na mabyi byawe byo gushaka kumenyera arakuretse nyina nyina kumutwe wigenda nyina kumutwe uza na mabyi ndakureka ariko nanyu ufite ibyo nashyira hari so for now you're going to deal your with your fucking bullshit asshole urabyo ugiye kugiringa ubwambure bwawe ugiye kugiringa n'ubwo bwambure bwawe yenda shitanga I'm telling you ugire ngo kuri n'ishuri uramenyera ngo mureke ibyo bitsinganye wagiye ngo muhereze amavideo ngo ibiki ngo gira iki gito usohora hanze kinsembure muhereke urebe kuba urasigaye rudinga n'ubwambure bwawe wowe urasigaye rudinga n'ubwambure bwawe ubwo buhe murimo kuvuga So banyarwanda kazi namwe abashinzwe kurinda ibyaha bitaraba abaribu ndabizi niba murimo naha turasaka kugira uyu mukobwa ntekereza ko adashobora no guhinguka ntabwo ashobora no gutaka kuko wibuke uyu nguyu azi intambwe ze ashobora no kuheza bakamuhushurada uyu mwana bakamukubita ikintu mu mutwe turasaba protection y'uyu mukobwa turasaba ko uyu mwana w'umukobwa mu by'ukuri nyuma y'ibi bintu mureke habeho petition yo kurengera uyu mwana w'umukobwa tunasabe ngo ibi bikangisho bakumire bitarajya hanze gufata uyu mwana bagafata ibi bintu umuntu barakundanye yari boyfriend we nyuma yo kwanga kw'amafaranga yasubizwa dore bikangisho bamushyizeho turasaba inzego kudufasha uyu mwana w'umukobwa ntiyandagazwe kuko impamvu turi kuvuga bino bintu ntabwo ari usuwamera agiye kubikorera yafashe Amanda Miss Amanda afata ubwambure bwajugunya hanze mbere yuko abikora yabanje kubimubwira muri audio the same audio ndabakinira audio ya Amanda ibyo ari kubwira uyu mukobwa yabibwiye Amanda arangije kubimubwira aranabikora turasaba ko byabaye kuri Amanda bitaba kuri Dabijo mudufashe hanyuma ibi bintu mwabantu mwe nibigize ibyaha ibi si ibikangisho niba gusakaza amashusho y'ukoza soni niba gutortira umuntu kuri ibi bintu twumvisha umuvugizi wa rimba avuga ko ibi bintu bigize icyaha niba ibintu bigize icyaha ibi bintu bimenyetso birahari uyu muntu kubera iki atabazwa ibyo yakoze ubutabera kuri bije turakora hashtag hakenewe hashtag mwabantu mwe nyuma yo kwiyumvira ibi bintu narenzaho iki Godfather nyuma y'ibyo mpabwiye narenzaho iki nta muntu uri kamara ku buryo ashobora gukora ibintu nk'ibi ngibi agafata umwana w'umukobwa akamuharabika akamushyira muri insecurity ku buryo umuntu ashobora kuyambura ubuzima
inzego zibire zibikurikire nizisanga aribwo bwa mbere ibintu bikozwe muramenya ko ibi bintu maybe harimo no guha ntabwo ari ubwa mbere impamvu tujye gutabaza nuko tuzi uwo yabikoreye kandi yabanje kumuteguza ni mudatesha azionga tubivuze ubwambure bwa mwana murabusanga hanze kuko nibyo yakoreye Amanda umwana aragenda arasara ibindi bindi byo yakoreye umukobwa waje mu mazina yitwa Anita abantu bakamwitiranya na Anita Pendo ibi ni yago wabikoze hari ibimenyetso y'amajwi turayafite turasaba uyu muntu ukomeje guhindanya igitsina gore ahagarikwe hakintu mfana yago ariko yakoze ubugoryi ibintu bigomba guhagarara especially ndi kuvugirayo niyo naguhamagaye ho ejo wundi ngushakira miliyoni enye zo gusupportenya igitaramo cyawe barayaguha ntakintu mfa nawe ariko ntabwo ndanga kugira ngo ntabwo ndanga kugira ngo nkwikundirisheho ibyo ukoze ni umwanda wabikoreye Amanda ibintu ukora reka tagutura igitsina gore no kuba hohotera turamagana ibi bintu mwebwe rero ngo ntabwo muzavuga ngo ntimuziteranya uyu mwana w'umukobwa aramusagiye akiyahura niko kutiteranya nibwo mwakuva mu feelings better abantu muzi ibi bintu mwacecetse kubera iki mwacecetse umuntu akorera undi torture gutya kubera iki yago ashobora gufata amafaranga y'umwana w'umukobwa haraya dahakana kumwishyura akamushyiraho ibikangisho byo gushyira ubwambure bwe hanze nimwumve tena ndahita kumenyereye wewe Ngiye ndi kumva turi nko muri 31 cyangwa muri 82. Muri 2024 mu Rwanda rwa Gasabo mu mujyi wa Kigali Nyarugenge uravana amagambo mu kanwa ngo uramwica uramubabaza ufite ububasha bwo gukora ibyo bintu urimo kuvuga wacyohewe hari ibintu ngiye numva n'amatwi yanjye nkibaza babagore birwa batatarikana kubere murebe baba feministe murihe babagore ntimushobora kuvugira igitsina ngo ntimushobora kuvugira umwana w'umukobwa undiwe neza kubera ubwo buryo bwawe n'amabyibya byo gushaka kumenyera akuretse nyina kumutwe urigendo nyina kumutwe uzana amabyinda kureka ndakureka ndakureka ariko nanyi ufite ibyo nashyira So for now you're going to deal with your fucking bullshit asshole. Ibini biki? Ugiye kugiringa n'ubwambure bwawe. Agiye kudiringa niki? Diringa ubwo bwambure bwawe. Understand? Uyu ni umuntu bakundanye akamwishyurira indirimbo zose muzi zayaguye umukobwa kuva kuri audio kugera kuri video buri kintu cyose n'amafaranga y'umwana w'umukobwa I'm telling you ugire ngo kuri no shuri uramenyera ngo mureke ibyo bitsinganye wagiye ngo guhereza ama video ngo ibiki ngo giri ikintu gito usohora hano Munyumvire hano. Giri ikintu gito usohora hanze kinsemure mwereka. Urebe kubaho.
ndikumvisha batwi yanje turi kubyumva no same page ko mutari gushira uti mu giturira birashimishije sigarudiringa n'ubwambure bwawe wo arasigaradiringa niki Jesus Christ urasigaradiringa n'ubwambure bwawe wowe wowe urasigaradiringa n'ubwambure bwawe ubwo buye murimo kuvuga ubwo n'ubwo nibwo bigi urasigaradiringa n'ubwambure bwawe wowe wowe urasigaradiringa n'ubwambure bwawe ubwo buye murimo kuvuga ubuzima bwawe n'ubwo nibwo bugiye kumenyekana ku bana b'abakobwa bari gucuruza ibyo bifungo byose wagiyemo n'ibyo wazize byose urabizi ibyo uri gukora abana bari nigeria basaze kubera wowe ibyo byose urabizi none kuri ino shuro kesi zawe zigiye kuvayo kuri ino shuro ugiye kugiringa n'ikintu utazi kesi zawe zose zigiye kuvayo zose zirabyuka ibyo ngibyo urimo ni ubugoryi sana ndakumena umutwe abo bantu urimo abo izo nji ndakumena iki ibi bintu birembewe birashoboka ko umuntu ashobora kumena umuntu umutwe muri iki kinyejana turimo nyamara bakazungu nyamara ibyo bigoryi uri kumwe nabyo dore ko nawe urinjije dore ko nawe nyuma ya miliyoni zirenga 20 nyuma y'igihe yabanye n'uyu mwana w'umukobwa nyuma y'ibyo yamukoreye injiji yaragiye mu rwarizi Burundi yishura buri kimwe baramuvura arakira injiji mwurizi indege imutwara muri Nigeria umwana watabagwe yisanga yuriye indege mu mateka y'ubuzima bwe uyu munsi uyu mwana w'umukobwa akoze ibyo yakoze byose saving yose akayitakaza kuri iyi ngimbi umwana ahindutse injiji murabigenderamo mwese barabigenderamo arabambura ubuzima arabahitana da hari ikintu mutumvishe turasaba ko uyu mwana w'umukobwa ahabwa umutekano ibi bikangisho abantu bamuri hafi bamurebe atayambura n'ubuzima kuko ntabwo byoroshye kubona umuntu ibi bintu mbibutse ko ibi yago impamvu twavuze n'ibi bintu tukaza hano tugatabaza yago ibi arabikora kuko yarabikoreye abikoreye Amanda the same audio nkuko nguku nawe yafashe audio yaramufasha ama video arangije aramuteguza aravuga ati wongere uvuge isira kubona nta cyumweru cyaciyemo yago yafashe ubwambure bw'uyu mwana w'umukobwa Missy Amanda byose ajugunya kuri internet umwana w'umukobwa yarasaze ahunga igihugu ajya Bugande arahungabana birangira hindutse umutinganyi kazi irindi kwabwirana ibiri hazarani uwo ni yago nta muntu wigeza kurikira yago ngo amaze bino bintu yago agarutse muri image muri mu majwi ndabashakira amajwi ya Amanda nako ya yago ari kuvuga kuri Amanda yago amaze nk'umuntu ubera mu isi nta kintu atinya uwabandi akoresha amajwi yohereza ama voice note uwo ni we yago ngibi ngayo nguko ngibi ibyayago nibyo ari gukorera umukobwa bari bakundanye wafasha amafaranga ye yose akayarya yarangiza kuyarya bikarangira yago abigenje nkuko muri kubireba birababaje ariko dufite igihugu gifite ubutabera uyu mwana ahabwa ubutabera uyu mwana ahabwe ubutabera arabukeneye mvuge ikindi kiki hagati aha ngaha mu by'ukuri wavuge iki ukareka iki kutifata ko numiwe abasaba Mike musabe Mike ubu ngubu nayibaha
anatana bibutse ko nahandi wasanga imprimerite y'ubwo bayakasa mutwe uretse pamako muri pamako niho ho nyine bafite niyo imprimerie ya mbere mu gihugu niyo imprimerie ya mbere mu karere ka East Africa abangaba nkuko muri kureba izo nganda aho hejuru kuri dashboard abanga aba bimpima kuri buri kintu cyose waba ufite new business ushaka gukora gana pamako bagufashe gana pamako bagufashe abangaba ni abahanga ibintu bakora bakora ibintu bazi biri professional check right here yunitoza nashyizeho mu gitondo muyitegereze ubungubu natanga mike noneho tukagaruka mugira icyo muvuga ntabwo tuza gutinda hano ibi bintu birababaje ariko nizere ko nk'uko izi platform zifite hano zigeje arigeza ijwi kure turasaba ko uyu mukobwa ahabwa ubutabera ariko nyuma yo guhabwa ubutabera era tubone atumve gose fu kuko ibi bintu turi kubabwira yago azabishyira hanze ni bisanzwe yago ibi ni bisanzwe araza kubishyira hanze yago ibyo yakoreye Zekibi ni bari Zekibi mwarabibonye Zekibi yaragiye umwana wari uvuye muri Kenya wari umusirimu ubu ngubu yahindutse nka nyira utisiga ubu ngubu asigaye atwara isuka ku mutwe uwo ni Zekibi nguyu hano yararanga mu kanya yaragiye umwana w'umukobwa wivugira igiswahili n'icyongereza ubu ngo avuga sigavuga ikinyarwanda nk'icyo mu burera yamugize umugore wo mu rugo yamubyariye mu mwana arangije jugunye rwamagana uyu mwana w'umukobwa yaragiye abura maraso niyo makuru yatugezeho nguyu ari hano reka twumve Andrew ngo bimeze bite wadifada banje gusubuja z'abantu bose bitabiriye space ntabwo byo biri ngombwa ndababaye jewe sinzi ikintu yago rwose abahemukira abantu yitwaje siko ubuntumiwe yigeze sinzi YouTube channel bigeze kuhostingana itapendo bamubaza ku bintu byari amajwi araseka ariko wa mugani ubona ko nta n'ikintu binamubwiye ko bisho bigaragara ko byari ibintu byo gufojaringa majwi nyine bari bashyizeho ngaho ariko nongiye gutungurwa nongera kumirwa buriya yago nubwo yigira umwana mwiza agahostinga abantu gutya akabagaragariza ibintu bya compotion nagenda bafasha n'iki ariko uyu muhungu nisega mu bantu excuse me to say so ariko yago yemaze kubona ko ntabwo ari umuntu mwiza pe muri sosiyete yatubereye iki gica kuko nimba afata umwana w'umukobwa atomatiza abantu noneho n'amagambo ameze kuri yagize icyaha kuri social media biranuguho ni ibyaha bikorwa ku ikoranabuhanga ahubwo nayo bamwiteho ibi si ibintu rwose sinzi umuntu yenda umubereye pivo ku buryo yarinda guhohotera abantu bingana kuriya ariko yago ntabwo ari umuntu mwiza pe ntabwo ari umuntu mwiza ikigaragara cyo rwose yoniti mwanyaje y'abana y'umwana umaze guhunga igihugu kubera we njyewe nababaye cyane pe njyewe na mushuti wanjye rwose simbi nta bugome njyewe nifitemo nta n'ishaza mufitiye ariko njyewe ari mushuti wanjye yaragiye guhostinga ejo bundi kuwa ku cyumweru ariko ndaje mwemvayitinga ajoyininge ino sipesi aze yumva amabi y'umuhungu njyewe ntumiwe pe ntumiwe bamagana niba abantu yagendaga yikomanga amacano ye ngo barayibye ngo bombo karatina de yivugisha ubu bugambo mbega umutipe ndababaye njyewe numva mbuze ibyo mvuga ariko nagira ngo reka dukore hashtag Mutesi Jolly naze ariya kuri simbizi nimba nawe mu bafeministe bamo hanyuma witwa mama Rwagasabo nawe ibi bintu abyumve kuko ibi si ibintu ibingibi ni ugutoromatiza abantu ni ukwica veniri y'abantu ngo rero rwose pe ubungubu se nimba umuntu yaraba yaravutse akavukira mu gihugu akaba agomba kukigirira akamaro
abagituye nimba barimo abaturage bacyo nayagarimo bamuhemukira bingana gutya uyu muntu bizagenda bite nihandi usanga yayanze igihugu nyine wamugani wawe agahunga igihugu akagenda kubera ko nta neza y'abantu yabanye nabo muri society nta kintu bamwereka muravuga ese bihoreye hehe kudoda nane se ibyo Kihogo, kosa vuziki, manuka, sisi ba mengine. Ubukua riwa vuzi, jaringo wa kujira mengine. Hey, nde wa wujibu. Abu abu kafugusa. Oh, saga zihari ni bino ni bige bihari nogo hujibu wapi na wapi. Ah, mumuni hetabi. Aha. Jiribeli, ufite icyo kuvuga ko waje kare? Nge naje kare, ariko nashaka kubanza kuvuga kuri ibi bintu. Ngendeye nk'umuntu ureba social media nibere hanze yayo. Ariko yago ndamukunda, nareba shoze n'iki. Ariko nk'ibi bintu iyo mbibonye mbona byanyeretse indi shusho yari iri behind the curtain ntigeze mbona. Rero iyo shusho sometimes ishobora gutuma ntangira guhindura imyumvire nkatangira kuvuga ati ah ibi bintu kumbe ni uku byari bimeze. So mbona harimo challenge, mbona byanze bikunze, harimo ukuri, harimo n'ibintu bitari byo. Ariko mu by'ukuri harimo guhohoterana, harimo kubogamira mu bindi bintu ntazi. Ariko mu by'ukuri iyo turi kureba yagwa nk'umuntu umufana ukareba ibintu byose, iyo umuntu kuma agira reputation mbi haba hari impamvu byanze bikunze bitera ko kubera iki reputation mbi iguma igaruka. Ibyo nibyo bintu nagiye ntekerezaho, avuga ati ibintu bigomba gukurikira ubuntu waho kurushaho uko byakagombye kuba umuntu abitekerezaho. Kubera ko sometimes iyo tureba ibiganiro bya online umuntu abona ibyo baduteguriye ntabwo tubona ibiri mu mitima y'abantu, ariko ibintu nk'ibi ngibi bishobora kutwereka ibiri mu mitima y'abantu exactly. Nge rero muri ibi bintu ahise mbona ko harimo akabazo. Akabazo rero ndi kubona ni akahe? Akabazo niko ndi gushaka kuvugaho, ntavuzeho ibintu byinshi cyane, ariko harimo akabazo kuko abantu bagenda bagapanga ibintu mu gikoni wenda hari inyuma sometimes bagapfa akantu gatoya cyane bigahita bibasting. Ni uku nguku ngiye ndi kubibona bya bastings, ariko this time ndakeka ko yago nawe yarengereye akeneye kwajusting. Kubera ko ndakeka ko mu byahise byose bagiye bamuvugira baramubera ahita yumva ameze nk'umeze agatuza, ku buryo kiyumva ko agomba kujya aryamira n'abandi ariko bizagenda. Rero numva ko haracyarimo ikibazo, haracyarimo ikibazo kigomba gukemurwa, kandi noneho biraba mu buryo bwo gushaka ibimenyetso byose bihagije. Ariko nk'iyi audio numvishe ni kimwe mu bimenyetso bifite agaciro kanini cyane. Rero numva ko kujya gukangisha umuntu ngo ufite amashusho ye n'ibiki uba wakabije kabisa. Kwa kose wayamufasha uti wasanga yaranayamufasha atabizi. Mana mirewe neza nitwa Nyampinga igisonga cya kabiri. Haleluya. Nyampinga Amanda umukobwa CBE College of Business. Haleluya. Ibi ni ibintu ubuhemu bukabije ubwo bita yago yakoreye umwana w'umukobwa. Biba ari prank, ariko kubyihanganira byanze
ndaza kugera ntijwi ijwi izina rya uri ryajemo reka duhera yakoreye nde yago manza wumve So ibi bintu amanda birababaje so uravuze izina rya birababaje biteye agahinda so this ibi ngibi biteye agahinda ibi ni nyuma yuko umwana amwatse amafaranga avuga kwa mufitiye I'm not here to tolerate and that doesn't any motherfucker ibi ngibi bije nyuma yaha yuko uyu mwana amwishuje amafaranga yamukoresheje indirimbo amwishuje amafaranga yamwishuriye miliyoni 6 amwishuriye inzu amuvana kicukiro amwimura yago yakoresheje amagambo nkaya ngaya kuko afite ibyaha ibikangisho kugira ngo uyu mwana aceceke areke kumwishyuza aha ngaho mbana ari yakomplaininga akimara gukomplaininga yago ikintu yakoze yara muri yoshya ryoshye arongera araza aramwiyegereza akimara kumwiyegereza aragenda amutwara Burundi amufata video mu cyumba amutwara Uganda amufata video mu cyumba Uganda ho narababonye urakoze cyane amutwara Rubavu amufata video arangije aravuga ati nakugaruye ntari ngukeneye nakugaruye nshaka kugira ngo mbone uko nkuzibya amwoherereza iyi video mwumva nimutega amatwi namwe nimutega amatwi bwanyu iyo umuntu akumenyereye n'umumenya cyangwa ugenda kubona ubutaka makuru akwitimuka kuri ino shuro rero narakuretse bijoro narakuretse n'itanyi narakuretse ubwo ndi bwenda bunda gusorera amati yawe ndayarya ndakureka ndakwica ko rero byo bintu nibibi wa muntu ndakwicanda kubabaza dukomeze twumve ikumenye rero wagwanje ndi kumenye undi we neza kubera ubwo bugoryi bwe n'amabyibya byo gushaka kumenyera arakuretse nyina kumutwe n'igendo nyina kumutwe uza na amabyi ndakureka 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 ariko nyine ibyo nashira hari so for now you want to deal with your bushi asko urambye ugiye kugira ubwambure bwawe ugiye kugiringa n'ubwo bwambure bwawe ndashaka yego I'm telling you so ntabwo ibi bintu biratangaje rero uti numvishe bamvuga none ndaje amanda rero ye barampuruje urabizi abantu bakire karikarika ni mutabare ibi akoreye uyu mwana yabikoreye umuntu bitamanda ibi mwumva aya majwi nkuko muyumva yakoreye torture umuntu bitwa Miss Amanda umwana w'umukobwa ibinyamukore so mu maso kubera ko nge ndi kwitegura harantu ngiye kujya ndagira ngo mbivugeho nihuta cyane sibyo nge ngenda njewe nari ndi
hashize nk'amezi nk'atatura ndaza kugwiza screenshot n'itumara kuvugana za message zanje noherereje yago hashize nk'amezi atatu abatate banje biburayi banyoherereje screenshot bigaragara nk'aho ngiyewe nari ndi kuvugana na yago nambaye ubusa urukubyumva tukubitwa n'inkuba barabima barambaza ati bini biki ndababwira nti ngiyewe mu buzima nabaho nitwa nge yago simuzi sinari nanigeze nanamubona uretse umutwe ngiye ndishuti na biju mu buzima busanzwe biju yaramamagaye ari Kampala arambwira ngo musange ahantu yari yicaye ndagenda tusangira pizza uwo none se waramburutse ko ndi kubona WhatsApp yawe itari gukora cyangwa warayihinduye oya narahinduye WhatsApp yanjye ariko ndeka nze ndaje ndaze nkwandikira yawe ndayifite komeza ndangije ngewe nandikira yago ndamubaza nge nandikiye biju biju muhamagaye nsanga nawe arambwiye ati ati ntabwo nari nzi ko wabinkura waba waravuganaga n'umugabo wanjye ndamubwira ati biju naba naravuganaga n'umugabo wawe uramuhungu nge ndamuzi ubuzima bwanjye uramuhungu nge nari nanamubonaho uretse kumwumva bamuvuga ngewe ko ntamuzi ndamubwira ngo nge mpa nimero ye mubaze impamvu ki yifata akajya kuyeditinga mu mafoto yanjye iyo clout baba bashaka kubera icyo abayishakira kuri nge ndamwandikira ndamubaza yago bite ni Amanda nicye gituma mwaragiye mugafata amafoto yanjye mukaya photo shopping nawe ukishyiramo nkaho twari turi kuvugana namba busa ngenda kuzi wowe urananze uretse kuba warambonye rimwe ndi kumwe na bisho yarantutse aranyandagaza ngo nta mwanya ngo ngufitiye ngenderere ndamubwira ngiye ntumenyere ntuze kunsakuzaho gusa icyo njye kubabwira mwa bahungu mwe b'i Kigali baba badafite icyo gukora ntunzane mu matiku yanyu bita birarangira nibwo niriya foto yacecetse ntibongere ngiye ntabyo yigeze ankora kuko ngiye sirigeze mvugana nawe nta nubwo yigeze anturetse ninga but he's not a good person niba umuntu atagomba uravuze ngo ziriya foto ni photoshop niba ntabwo muzi yagusindigeze nanamuvugisha mu buzima bwanjye na bizu nawe narabizi